Bakristo bavandimwe, kuri iki cyumweru tariki ya 22 z'ukwezi kwa 11 umwaka wa 2020 turahimbaza icyumweru cya 34 kikaba ari icyumweru cy'umunsi mukuru wa Kristo umwami w'ibiremwa byose. Amasomo matagatifu twifashisha duhimbaza iki cyumweru, isomo rya mbere turarisanga mu gitabo cy'umuhanuzi Ezekiyeli umutwe wa 34 kuva ku murongo wa 11 kugeza ku murongo wa 12 n'umurongo wa 15 kugeza ku wa 17. Isomo ryo mu gitabo cy'umuhanuzi Ezekiyeli. Nyagasani Uhoraho aravuze ati, dore nge ubwanjye ngiye gukenura amatungo yanjye kandi nyiteho. Uko umushumba yita ku matungo ye igihe aba ari hagati y'intama zibyagiye, nanjye niko nzita ku ntama zanjye, nzivana ahantu hose zatatanirijwe ku munsi w'ibihu n'umwijima. Ni nge ubwanjye uziragira intama zanjye, uwo ni Nyagasani Uhoraho ubivuze. Nge nzazibyagiza ziruhuke, nzashakashaka iyazimiye, ngarure yari yatanye, yakomeretse nyomore, naho yari irwaye nyondore, ibyibushye ikanagira ubuzima bwiza nkomeze kuyitaho. Nzaziragira zose nkurikije ubutabera. Naho mwebwe rero ntama zanjye, nimwumve uko Nyagasani Uhoraho avuze. Dore ngiye gukiranura inyagazi n'izindi ntama, nkiranure amapfizi y'intama n'amasekurume. Iryo ni ijambo ry'Imana. Zaburi tuzirikana ni Zaburi ya 23. Uhoraho niwe mushumba wanjye ntacyo nzabura. Uhoraho niwe mushumba wanjye ntacyo nzabura, andagira mu rwuri rutoshye. Anshora ku mariba y'amazi afutse, maze akankomeza umutima. Anyobora inzira y'ubutungane abigiriye kubahiriza izina rye. Naho nanyura mu manga yijimye ntacyankura umutima, kuko uba ari kumwe nanjye. Inkoni yawe y'ubushumba intera ubugabo, imbere yanjye ahategura ameza abanzi banjye bareba. Akansiga amavuta mu mutwe, inkongoro yanjye ukayisendereza. Kuko ineza n'urukundo byawe biramperekeza mu gihe cyose nzaba nkiriho. Nanjye rero nzaza niturire mu ngoro y'Uhoraho, abe ariho nibera iminsi yose. Isomo rya kabiri turarisanga mu ibaruwa ya mbere Pawulo mutagatifu yandikiye Abanyakorinti umutwe wa 15 umurongo wa 20 kugeza ku murongo wa 26 n'umurongo wa 28. Isomo ryo mu ibaruwa ya mbere mutagatifu Pawulo intumwa yandikiye Abanyakorinti. Bavandimwe, Kristo yazutse koko mu bapfuye, abumuzuka mbere mu bapfuye bose. Nk'uko kandi urupfu rwakuruwe n'umuntu umwe, ni nako izuka ry'abapfuye ryazanywe n'umuntu umwe. Kimwe n'uko bose boramye bitewe na Adamu, ni nako bose bazasubizwa ubugingo biturutse kuri Kristo. Nyamara buri wese mu rwego rwe, uw'ibanze ni Kristo, nyuma hateho abamuyobotse igihe azazira. Nuko byose bizarangire igihe azegurira ubwami Imana Se, amaze gusenyagura icyitwa ubuhangange, ubutegetsi n'ububasha cyose. Kuko agomba kwima ingoma kugeza ko azashyira abanzi be bose munsi y'ibirenge bye. Umwanzi w'imperuka uzarimburwa ni urupfu. Nuko rero igihe byose bizaba bimaze kumuyoboka, ubwo mwana nawe aziyegurira Se wamweguriye byose, kugira ngo Imana ibe byose muri bose. Iryo ni ijambo ry'Imana. Ivanjiri ntagatifu tuzirikana ni ivanjiri yanditswe na mutagatifu Matayo umutwe wa 25 kuva ku murongo wa 14 kugeza ku murongo wa 30. Amagambo yo mu ivanjiri ntagatifu uko yanditswe na Matayo. Muri icyo gihe Yesu yabwiraga abigishwa be by'ihindukira rye agira ati, igihe umwana w'umuntu azaza yuje ikuzo,
ashagawe n'abamarayika bose ubwo azicara ku ntebe ye y'ikuzo. Ibihugu byose bizakoranyirizwa imbere ye, maze azatandukanya abantu nk'uko umushumba asobanura intama n'ihene. Azashyira intama iburyo bwe n'ihene ibumoso. Nuko rero umwami azabwira abari iburyo bwe ati, nimuze abahawe umugisha na Data, muhabwe ingoma mwateguriwe kuva isi ikiremwa. Kuko nashonje mukamfungurira, nagize inyota mumpa icyo kunywa, naje ndi umugenzi murancumbikira, nari nambaye ubusa muranyambika, nari ndwaye muransura, nari imbohe muza kundeba. Nuko intungane zizamusubize ziti, Nyagasani, twakubonye ryari ushonje maze turagufungurira, ufite inyota tuguha icyo kunywa, uri umugenzi turagucumbikira, wambaye ubusa turakwambika, urwaye cyangwa se uri imbohe tuza kukureba. Nuko umwami azabasubize ati, ndababwira ukuri, ibyo mwagiriye umwe muri abo bavandimwe banjye baciye bugufi, ni jye mwabaga mubigiriye. Hanyuma azabwire n'ab'ibumoso ati, nimwumve iruhande mwabivume mwe, mujye mu muriro w'iteka wagenewe Sekibi n'abamarayika be. Kuko nashonje ntimwamfungurira, nagize inyota ntimwampa icyo kunywa, naje ndi umugenzi ntimwanshumbikira, nari nambaye ubusa ntimwanyambika, nari ndwaye cyangwa ndi imbohe ntimwaza kunsura. Nuko abo nabo bazamubaze bati, Nyagasani, twakubonye ryari ushonje cyangwa ufite inyota, uri umugenzi cyangwa wambaye ubusa, urwaye cyangwa uri imbohe ntitwagufasha? Nuko azabasubize ati, ndababwira ukuri, ibyo mutagiriye umwe muri abo baciye bugufi, ni jye mutabigiriye. Maze abo bazajye mu bubabare bw'iteka, naho intungane zijye mu bugingo bw'iteka. Iyo ni ivanjiri ntagatifu. Bavandimwe, Kristo umwami ni umwami wacu, nimureke dusabe kandi duharanire ko ingoma ye yogera hose. Kuri iki cyumweru turasoza umwaka wa liturujia. Amasomo tuzirikana kuri uyu munsi mukuru wa Kristo umwami w'ibiremwa byose aratwereka ko ibihe tunyuzwamo n'ubuzima bw'isi bikagenda bisimburana, bifite ubigenga, ku buryo umuntu ushaka ko hirya y'ibi bihe tubara yazaba mu byishimo bidashira mu bugingo bw'iteka, yakwitoza kuyoboka no kubeshwaho n'amatwara ya Yezu Kristo dutozwa n'ivanjiri. Ayo matwara ashingiye by'umwihariko ku rukundo rw'abaciye bugufi, kuko isura yabo mu buzima bwabo bwa buri munsi igaragaza ya Yezu wihinduye ubusa agira ngo acungure imbaga ya muntu. Bakristo bavandimwe, uku kwiyoroshya niko kwatumye Kristo umwami yima ingoma izahoraho iteka. Iyo ngoma akaba ahora ayidutumiramo abigirishije ubutumwa bwa Kiliziya yowe na Roho Mutagatifu. Twifashishije amasomo matagatifu yagenwe na liturujia y'iki cyumweru, reka tuzirikane ubwami bwa Yezu n'akamaro bufitiye abantu aho bava bakagera. Aya masomo atumurikire maze tuyavomemo imbaraga zidushoboza kuyoboka Kristo umwami wimye ingoma ihoraho, kuko ari umwami udasimburwa. Mu isomo rya mbere twateze amatwi ubuhanuzi bwa Ezekiyeli. Uyu muhanuzi yahanuye nyuma yo kubona ibyago byinshi igihugu cya Isirayeli cyahuye nabyo, kikigarurirwa n'ibihugu by'amahanga bitubaha Imana, maze abaturage benshi babyo ba Isirayeli bajyanwa bunyago, bagirwa abacakara, n'abasigaye mu gihugu basigara bahangayitse. Ndetse igihugu gisa nk'igicishe nk'ibice bibiri, igice cy'abakene n'igice cy'abakire cyari kibereho gutoteza
no kunyunyuza imitsi y'abaciye bugufi. Ibyo byose rero byatumye umuhanuzi abona igihugu cya Isirayeli kimeze nk'umukumbi w'intama zitagira umushumba. Umuhanuzi arabona ko abami ba Isirayeli ntacyo bamariye rubanda, kuko batashoboye kubarinda no kubarengera imbere y'abanyamaboko babahemukiye. Umuhanuzi arasezeranya imbaga y'Imana umukiro n'ubutabazi bizaturuka ku Mana ubwayo. Arabasezeranya ko Imana ubwayo ariyo igiye kuza kwiragira intama zayo. Azazikoranyiriza hamwe maze azigarurira ibyishimo. Ndetse umuhanuzi arerura akemeza ko ubwami bw'Imana ubwayo aribwo buzacira urubanza abantu barenganya abanyantege nkeya. Maze umuhanuzi rwose ntiyigire ahisha ko ubwami bw'Imana bubereyeho kurenganura abatsikamiwe, bugahana ababarenganya batisubiraho. Imbaga y'abemera bo mu muryango wa Isirayeli ntiyahwemye kwizera ko ibihe nk'ibyo bizagengwa n'ubwami bw'Imana ubwayo. Ukwizera kwabo kwababereye impamvu yo kudacika intege. Natwe dukeneye ukwizera nk'uko nguko, duhore tugukomeyeho, bizadufasha mu buzima bwacu bwa buri munsi. Bakristo bavandimwe, isomo rya kabiri ryo riratwereka icyo cyizere isomo rya kabiri riratwereka ko icyo cyizere cy'umuryango w'Imana urangamiye umukiro cyuzurijwe muri Yezu Kristo wasizwe amavuta na Se, maze akema ingoma itsemba icyitwa icyaha n'ibigishingiyeho byose, maze nyuma y'urwo rugamba Kristo akegurira Imana Data ingoma itagira iherezo. Pawulo avuga neza mu magambo no mu mvugo iteye kwizera agaciro gakomeye k'ingoma ya Kristo. Abivuga agira ati, uw'ibanze ni Kristo, nyuma hateho abamuyobotse igihe azazira. Nuko byose bizarangira igihe azegurira ubwami Imana Se, amaze gusenyagura icyitwa ubuhangange, ubutegetsi n'ububasha cyose. Koko agomba kwima ingoma kugeza ko azashyira abanzi be bose munsi y'ibirenge bye. Abanzi ba Kristo bavugwa na Pawulo si abantu, kuko Yezu akunda abantu bose. Abantu bose Yezu arabakunda, niwe yaje gucungura, nta na rimwe baba abanzi be. Abanzi ba Kristo ingoma ye ibereye kurimbura, ni imbaraga za sekibi zitera umuntu kubabara zikamwangiza. Twavuga nk'indwara, twavuga inzara, ubujiji, ubucakara, ubwoba, urwango, kwikunda, icyaha n'ibindi byose bibangamira bene muntu. Ingoma ya Kristo ibereyeho kurimbura ibyo byose. Igihe ibyo bizaba bineshejwe, Kristo azaba yujuje ubutumwa yahawe n'Imana Data uko abahanuzi babihanuye. Abantu bose bari muri iyi si bakaberaho kurwanya ibibi byose bibangamira ineza ya muntu. Abo bayobotse ingoma ya Kristo kandi bazatsinda hamwe nawe. Twese abemera Kristo tuzi neza kandi twemera ko igihe Yezu Kristo apfuye akazuka yatsinze icyaha n'urupfu. Nubwo muri iyi si tukibona abapfa, tukaba tukibona abakigoswe n'inabi y'icyaha, tumenye neza ko muri Pasika ya Kristo we ubwe yahinduye igisobanuro cy'urupfu ku mubiri. Igihe azutse yaduhishuriye ubuzima bushya buri hirya y'urupfu, ndetse atwereka ko muri we icyaha n'urupfu bidafite ijambo rya nyuma ku buzima bwa muntu. Yezu Kristo we mwami yabaye uwa mbere wazutse mu bapfuye. Abapfa bamwizeye kandi bunze ubumwe nawe muri batisimu, bamusanga aho aganje hamwe na Se mu ngoma itagira iherezo kandi y'ineza n'ibyishimo. Mutagatifu Matayo, umwe mu banditsi b'ivanjiri, akoresheje inkuru ivuga iby'uko Imana izacira abantu urubanza ishingiye ku buryo babaniye abakene n'abaciye bugufi muri iyi si,
aratwereka inkingi y'ingenzi ingoma y'Imana yubakiyeho. Iyo nkingi nta yindi ni urukundo rwita ku banyantege nke, kuko ari rwo rwa mbere. Twibuke ko na Yezu Kristo ubwe igihe bamubazaga itegeko riruta ayandi yasobanuye neza ko itegeko ryo gukunda Imana n'abayo ari ryo tegeko rikuru, ari ryo risumba ayandi kandi riyabumbye yose. Na Pawulo Mutagatifu adusobanurira ko byose bizashira ariko hakazasigara urukundo. Ibi rero nibyo umwanditsi w'Ivanjili aheraho akemeza ko gushingira ubuzima bwa muntu ku rukundo rwita kuri bagenzi be ari bwo buryo bukwiye bwo kuyoboka ya ngoma ya Kristo umwami w'ibiremwa byose. Mu kuzirikana iyi Vanjili twirinde gutekereza ku bivugwamo tubishyira kera hazaza cyangwa se mu bihe by'imperuka. Twibuke ko kuva igihe Yezu yigize umuntu agapfa agahambwa akazuka, yaduhaye amahirwe akomeye yo kuba tubarizwa mu isi yacunguwe n'ikiguzi cy'amaraso ye. Icyo dusabwa ni kimwe gusa: guharanira gusabana nawe muri kiliziya ye, tuyoborwa n'ibyo atwigishiriza muri iyo kiliziya ye iyobowe na Roho Mutagatifu, igatungwa n'ijambo ry'Imana, igatagatifuzwa n'amasakaramentu, kandi igahora ihimbajwe no kurangamira Imana iyisenga kandi ishishikajwe no kwitangira abantu mu bikorwa by'urukundo. Tubeho twirinda kwihambira ku mibereho itugira nk'ihene mbi zivugwa mu Ivanjili, kuko zaje kubeshwaho n'urukundo nyarwo, ahubwo duharanire kubaka amateka tugira intama zihora zinyotewe n'urukundo rwubaha bose, cyane cyane abatagira kivurira. Kuri uyu munsi duhimbaza icyumweru cya Kristo umwami, dusenga dusabira isi ngo abayituye twese tuyoboke uwo mwami twimika urukundo aho turi hose no mu byo duharanira byose. Kristo umwami, ingoma yawe yogere hose, kandi icyo ushaka gihore gikorwa munsi nk'uko gikorwa mu ijuru. Amina. Mwari kumwe na Padiri Hatangimbabazi Elie, umupadiri wa Diyoseze ya Nyundo ukora ubutumwa bwe muri Paruwasi Gatolika ya Kibuye. Imana ibahe umugisha kandi mugire umunsi mukuru mwiza wa Kristo umwami.